nkusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane ndetse mbonereho no kuguha ikaze muri inkuru ya none. Nshuti mukundwa rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe namakuru arimo aratugeraho muri kanokanya. Namakuru atari meza akomeje kugenda agarukwaho haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye kuri Pastor Claude. Uyu Pastor Claude akomeje kugenda agarukwaho mu itangazamakuru avuga kuri Mutesi cyangwa se kuri Pastor Mutesi bitewe n'ibihe bagiye bagirana. Dore ko ngo uyu Pastor Claude ndetse na Pastor Mutesi bari basanzwe bafitanye amabanga menshi cyane. Nyuma yuko rero uyu Pastor Claude ashyize hanze ibya abo bombi, uyu Pastor Mutesi amakuru ari hanze aravuga ko yaje kuba yajya muri ribu. Uyu Pastor Claude rero ngo aba yaje kuba yatabwa muri yombi. Mbere yuko tugaruka kuri aya makuru ku buryo burambuye, reka nkwisabire ukore subscribe cyangwa se sabone kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona gatanu kuri gatanu. Ni buryo cyane bamutse video yawe urabona hano nanditse sabone cyangwa se subscribe ubundi hakandi ntiwajye no gukanda ku nzogera kugira ngo tujye dushyire inkuru notification ujye uzibona uri mu bambere. Kurashaka cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwajye ko like ujye hasi no muri comment usige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Yes, nkuko twari tubigarutseho ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye, ni inkuru ikomeje kugenda igarukaho cyane. Inkuru irimo iratangwaho ibitekerezo abigiye bitandukanye byitabwa muri yombi uyu mugabo Pastor Claude nyuma yuko ashyamiranye na Pastor Mutesi agashyira hanze ibyabo byose. Nta kindi tugusaba rero, turagusaba kudutega amatwi kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'iritabwa muri yombi mbi irya Pastor Claude. Uyu Pastor Claude akomeje kugenda agarukwaho mu bitangaza makuru haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse hano mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane. Uyu mugabo akomeje kugenda yandika izina mu makuru atari meza, dore ko ari nabyo byamuviriyemo kuba yatabwa muri yombi. Imvo n'imvano y'ibi byose ikaba yaragituruka akurupfu rwa Rusagara, dore ko uyu ngo yari sheri wa Pastor Mutesi. Aho akimara gupfa ibi byose aribwo byaje kuzamuka. Nyuma yuko Rusagara apfa uyu mushere wa Pastor Mutesi, Pastor Mutesi akaba yarahise ajya ku Isimbi TV aho yagaragaje ko ngo uyu Rusagara yari umugabo we, ariko ibi bikaba byarakomeje kugenda abihakanwa n'abatari bakeya. Nk'uyu nguyu Pastor Claude nawe akaba ari mu bahakanye ko uyu Rusagara atari umugabo wa Pastor Mutesi. Uyu Rusagara akaba yarapfuye, akaba yarapfiriye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ngo akaba yari yaratanze inkwano kuri Pastor Mutesi aho ngo biteguraga kuba bakora ubukwe. Uyu Pastor Mutesi rero akimara kuva ku Isimbi TV agaragaje ko uyu Rusagara wapfuye yari umugabo we, Pastor Claude nawe akaba yarese ajya amwitangaza amakuru akagenda agaragaza ibimenyetso bigiye bitandukanye bigaragaza ko uyu Pastor Mutesi ari umwesikoro ari kugenda abeshya, ahubwo ngo acyo yari akeneye ari amafaranga yari guturuka muri no rupfu rwa Rusagara. Ushobora kuba uhise wibaza ute se urupfu rwa Rusagara Pastor Mutesi yari kubonamo amafaranga agute? Ntacyo dugusa rero, turagusaba kudutega amatwi kugira ngo uze kuba wasobanukirwa imvo n'imvano y'ibi byose byatumye uyu Pastor Claude aza kuba yatabwa muri yombi. Uyu Pastor Mutesi Rusagara akimara gupfa akaba arise ajya ku Isimbi TV aho yatangaje ko uyu Rusagara ikiriyo kigomba kuzakorerwa mu Rwanda, ndetse kandi ngo irimbi naryo rya riri henze aho ngo bifuza kuba bazakoresha miliyoni zigeze muri 12. Mu makuru yabashije kuba yagera hanze ubu bwesikoro Pastor Mutesi yakoreye ku Isimbi TV wakaba ara akagamba cyangwa se akaba ari ubwesikoro bwaje kuba bwategurwa na Pastor Mutesi ndetse n'umurongi Sabe nyiri Isimbi TV aho ngo bashaka kuba abasarura amafaranga muri no rupfu rwa Rusagara, dore ko uyu mugabo ngo yaguye muri Amerika. Umuryango wa Rusagara ukimara kumva ibyo uyu Pastor Mutesi yaje gutangaza ku Isimbi TV ukaba waramaganiye kure ubwo bwesikoro bwa Pastor Mutesi ndetse na Murungi Sabe ku Isimbi TV.
ibi pasta Mutesi yaje kuba yakora akajya ku Isimbi TV ndetse akabeshya ko ikiriyo cya Rusagara kigomba gukorerwa mu Rwanda aho bifuzaga inkunga ziturutse mu ba diaspora kugira ngo babe babafasha ubundi babone amafaranga ariko aya mafaranga nubwo bari kuyabona ntabwo yari kuba yakoreshwa ibyo yaragenewe gusa ibingibi bikimara kuba Pastor Claude na bakaba yahise ajya amwitangaza makuru aho yagiye atangaza ko Pastor Mutesi ndetse n'uyu Murungi Sabe w'Isimbi TV avuga ko ari ubwe sikoro bakomeje kugenda batekaho abantu ahubwo ngo bishakira amafaranga muri no rupfu urwa Rusagara Dieudonné nuko ngo rero amakuru akomeje kugenda agarukwaho uyu Pastor Claude akaba ari byo ngo yaje kuba yazira ariho yaje kuba yatangariza ibyabo byose bikarangira bigiye hanze uyu Pastor Claude rero nyuma yuko atangaje byinshi mu itangazamakuru ndetse bikababaza Pastor Mutesi dore ko yamukuye amataka umunwa we na Murungi Sabe ku Isimbi TV aho izi miliyoni zigeze muri 12 bifuza gajemo kidobya izanwe na Pastor Claude bikarangira aba diaspora bamenye ukuri kwibingibi byose bikarangira rero aya mafaranga yifuzwaga no Murungi Sabe ndetse na Pastor Mutesi bataje kuyabona ibiro bikabyaraje kuba byababaza Pastor Mutesi aho ngo byarangiye afashe umwanzuro wo kujya muri Libo kurega Pastor Claude kugira ngo abe yajyozwa ibyo yaje kuba yavuga byose nkuko byakomeje kugenda byumvikana mu itangaza makuru hakaba hari ibitekerezo byakomeje kugenda rero bitangwa nyuma yuko uyu Pastor Claude yinjiye mu itangaza makuru haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga bikaba byaragarutsweho cyane aho hari benshi bagiye batanga ibitekerezo bavuga ko uyu Pastor Claude atarakwiye kuba yashyira hanze amabanga ye yari afitanye na Pastor Mutesi nyuma yuko Pastor Claude ashyize hanze amabanga menshi yari afitanye na Pastor Mutesi na Pastor Mutesi yaje kuba yashyira hanze andi mabanga dore ko Pastor Mutesi yaje gutangaza yuko uyu Pastor Claude yaje no kumusaba ko baryamana bikarangira Pastor Mutesi amuhakaniye ibi nabyo bikabyaraje kuba byababaza Pastor Claude nabwo yaje kuba yashyira hanze ibimenyetso byose byagaragazaga ko uyu Murungi Sabe ndetse na Pastor Mutesi arabe sikoro bashaka kurya amafaranga y'ubusa nyuma yuko ibi byose bitangajwe cyangwa se ibi byose bishyizwe hanze Umurungi Sabe yaje kuba yakwihamagarira Pastor Claude amusaba kuba yareka amatiko ahubwo agakomeza ubuvuga butumwa cyase akakomeza kuvuga ijambo ry'Imana atari akareka kuba yakomeza iby'amatiko kuko nta hano na hato byamugeza uyu Murungi Sabe akaba yaraje guhamagara Pastor Claude akamubwira ko agomba kureka ibyo gukomeza kwijandika mu matiku ahubwo agakomeza ibyivuga butumwa kuko ari byo bimubereye nkuko ngayo rero ibiri kugenda bigarukaho kuri bano bombi amakuru akaba akomeje kugenda agarukaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga azigiye zitandukanye niba rugambiriro banye natureka tukwisabira gukora sabone cyangwa subscribe kugira ngo amakuru yacu ugiye abona gatanu kuri gatanu uyu mugire cyane wa musa video yawe urabona ahantu handitse subscribe ubundo hakandi wagiye no ukanda kukazugera kugira ngo nitujye dushyira inkuru notification ujye uzibona uri mu bambere kurashare cyangwa se partager aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe ikindi ntiwagiye ku like ujye hasi no muri comment usiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane wakoze kuba natwe rero ciao ciao bye bye amakuru nakagaruka